Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Bugesera aho abakobwa bahatanira umwanya wo kuzaba ba nyampinga wo kuzavamo mugomba kuzahagararira u Rwanda nka nyampinga w'u Rwanda bamaze iminsi muri boot camp hari umuhango rero umaze iminsi uba wo kuvanamo ba nyampinga bakarara basezerewe ndetse kuri ubu bataha bukeye hariyo mugenzi wacu Lucky Nizeyimana Lucky, wiriwe neza wiriwe neza Evelyn byifashe bite se kuri uyu mugoroba urakoze cyane nagushimira ko natwakiriye ariko tuvuge ko mu minota mike ya nibwo twari dufite nimero ebyiri agomba kugira nimero imwe igomba gusigara muri bootcamp hari nimero yari isanzwe nanone iri mu bibazo kubera ko ku munsi w'ejo twari tuyifite iyo ngiyo ni nimero 33 ubundi na nimero 26 ku munsi w'ejo yararusimbuye yamusekeye ubundi nimero 36 asigara ahangaha akomejanyije n'abandi bakobwa 15 bagomba kuvamo umukobwa ugomba kwegukana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019 ku munsi wo kuwa gatandatu tariki 26 z'ukwezi kwa mbere 2019 nyuma yaha se hazakurikiraho ikiraki ndagira ngo tubwire gahunda zose kugeza tugeze ku musozo aho tuzashobora kurara tumenye Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka wa 2019 urakoze cyane nyuma yuko bamaze gutora abakobwa 15 bagomba kwerekeza kuri final mu minota mikeya cyane turaba dutangiye igitaramo njyarugamba na mvarugamba ibiba bikubiyemo nta kindi nuko ba bakobwa babaye Nyampinga 2018 baragaruka bakerekana ibyo bagezeho bakagaruka bakerekana imigambi yabo se ibyo bahize barabihize babigezeho bakabihugura ariko kandi na njyarugamba kuri aba bakobwa bagomba kuvamo umukobwa uzegukana ikamba rya Nyampinga y'u Rwanda 2019 na wakerekana icyo agomba gukora muri icyo gihe cyose azaba afite ikamba akaba ari ikintu rero kiba cyitabiriwe ndetse n'abayobozi batandukanye harimo n'umuyobozi mukuru w'itorero ry'igihugu Lucky rero tutandukana nawe ndagira ngo tubwire abantu benshi banyotewe no kuzakurikira uyu muhango wo gutora Nyampinga uzahagararira u Rwanda mwaka wa 2019 uyu muhango uteganyijwe ryari se bizaba byifashe bite se kubitangazamakuru bitandukanye ku batazashobora kugeraho umuhango nyirizina uzabera abantu bazashobora kubikurikira Urakoze Evelyn n'abantu benshi usibye no mu Rwanda no hanze y'u Rwanda baba bategereje kumenya ese Nyampinga w'u Rwanda 2019 azaba uwuhe kubera ko ari abakobwa 15 ubu ngubu bamaze kugira itike yo kwerekeza kuri finali natwe ubwacu turibaza Nyampinga w'u Rwanda 2019 azaba uwuhe ariko kandi ni ku tariki 26 z'ukwezi kwa mbere 2019 irusororo hariya Intare Conference Arena twarangiza tukamenya n'uwuhe mukobwa ugomba gusimbura Nyampinga w'u Rwanda 2018 Iradukunda Liliane cyane cyane ko abakobwa bose bari muri iryo rushanwa ari beza ariko burya ngo iyo abantu bakina cyangwa se bari ku rugamba byanze bikunze haba hari uzatsinda reka tugushimire cyane Lucky Nizeyimana urakoze cyane Evelyn mukomeze mugira ibihe byiza